ikaze muri umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana aho turi kumwe n'umushumba mutima Jonathan aho agiye kutuganiriza ijambo ry'Imana tubahaye ikaze mushumba. Bongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi nanone dukomeje kubashimira mu mwanya wose mufata murimo mwumva ijambo ry'Imana. Imana ibahe imigisha myinshi cyane kandi mukuri nta wundi mumaro w'amatwi nko kumva ijambo ry'Imana. Imana yabaye yararemye amatwi ariko ukabutafitagira umwanya wo kumva ijambo ry'Imana waba waragize ikibazo. Ariko mwebwe tubana iminsi yose dukurikiranira ijambo ry'Imana, Imana ibahe imigisha myinshi cyane. Uyu munsi turaza kuvuga ku mwuka wera nk'uko abandi bavuga butumwa bose iki gihe barimo bawuvuga, kuko ni igihe. Hari ubwo nababwiye ubwo mperuka hano mvuga umwigisha umuvugabutumwa akwiriye kumenya ibintu bibiri, akamenya igihe la contextualisation du message, akamenya ijambo kurijanisha n'igihe riba rihari, akamenya no gukoresha Kristo santerike, Kristo akaba hagati ya message. Munemere dusome Yoweri, ubuhanuzi bwa Yoweri. Uyu mugabo n'umupande kote mwiza cyane. Ibice bitatu n'umurongo wa mbere. Hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanje ku bantu bose. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, n'abasore banyu bazerekwa, ndetse n'abagaragu banje n'abaja banje nzabasukira ku mwuka wanje muri iyo minsi. Amen. Reka twongere dusome mu byakozwe n'intumwa, cyangwa se dushobora kubyita nanone ibyakozwe n'umwuka wera, igice cya mbere n'umurongo wa munani. Iki gice nicyo abasomyi ba Bibiliya bazabita ni ijambo rikuru iyo muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ijambo rikuru iravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera na icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, i Yudeya ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amen. Dusozereze mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana 14 umurongo wa 15. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanje nzasaba Data na wazabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka ukuri. Ntibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Amen. Reka tuganire umwanya dufite kuri iri jambo. Turaza gusobanura bukeya ku mwuka wera, ariko cyane turaza kuvuga muri bya bimenyetso. Umwuka wera nk'inuma, niba hari umwanya turavuga umwuka wera nk'amavuta. Ariko mbere reka tubanze turebe kuri iri jambo ryavuzwe n'uyu muhanuzi wa kera. Uyu aratekerezwa ko yaba ari mukuru, yaba ari uwa kera. Yaba ari uwa kera cyane kuruta ndetse b'abahanuzi. Kandi nawe azi iby'ubuhanuzi n'ubutambyi. Yoweri aravuze ngo hanyuma y'ibyo yarimo ahanura, nzasuka umwuka wanjye mu bahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, n'abasore bazerekwa, ndetse n'abaja banje nzabasukira umwuka wanjye wera, abaja n'abagaragu.
aha nakuye iki muri kicigisho oh iyindi migabane izindi mpano umuntu ahabwa impano zigiye zitandukana ariko umwuka w'Imana ahabwa abantu bose aravuze ngo abantu bose ntarobanura ku butoni nta muntu uraha umukozi wo mu rugo umugabane ngo agabane hamwe n'abana be ariko igitangaje mwuka wera w'Imana aravuze ngo nzawusuka ku bantu bose ahera kuri bariya bose babasaza abantu batekerezwa ko badafite umumaro aba bantu bamaze gutambutsa esperance de vie aravuga ngo nabo abakambwe bazakora akazi sifa kwake Mungu umwuka wera utareba imyaka hari umwanditsi umwe wavuze umufilosofe aravuga ngo ozame biene la valeur de l'homme n'atta pas le nombre des années umwuka wera ntareba imyaka umwuka wera ntareba kuri umugore cyangwa kuri umugabo haleluya nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose abakambwe barimo bankurikirana n'abakecuru muhumure muracyari ku isoko mugezweho siva kwa Mungu mugezweho muri ku isoko abantu bakunze kubigizayo ati mwebweho muri aba passionné ariko hari amakuru meza siva kwa Mungu iki gitondo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose abahungu abajene nimwumva amakuru w'abajene bacu nubwo turimo tunyura mu bintu bikomeye hari amasezerano ku bahungu bakijijwe n'abakobwa oh sifa kwa Mungu mwebweho mugiye guhanura nirinde mutaza guhura na riya sezerano rindi rivuga ku bapagani iryo rivuga ngo ibihe bya nyuma abantu bazaba batumvira ababyeyi batumvira abayobozi batumvira ababyeyi ariko abasore biwacu sifa kwa Mungu ibo baravuze ngo bazahanura umva amasezerano wa mukobwa we wa musore we tangira kwitegura ubuhanuzi bukomeye sifa kwa Mungu haleluya wewe ho ntuzaba ikigande ngo uhindukire usubire inyuma ahubwo oh iravuze murumva ikindi gitangaza biravuze ngo n'abahungu n'abakobwa biravuze kandi oh sifa kwa Mungu ngo abaja babandi batari ku isoko abaja imbata abagaragu abantu baririya nabo bazasukirwa umwuka wera hari umunsi umwe abantu bahanuye Mose ayenze ku mwuka we uha abantu barahanura hari babiri bari basigaye mu nkambi ngo nabo barahanura abantu baza kubarega ati dore igitangaje nabandi babiri bahanuye Mose tumbasha atumbuko mutekereza nk'abantu icyamba siva kwake Mungu icyamba ngo Israheli yose ihanure icyamba abanyarwanda bose uhereye mu nzego zose siva kwa Mungu ngo bahanure baba buzura umwuka wera haleluya kuko umwuka wera burya nibyo tugiye kuvugaho aka kanya na ntabwo ari izina ryawo umwuka wera si inuma se plus que la colombe umwuka wera si umuyaga ariko babuze ikindi imvugo zacu ziraze vocabulaire zacu ntizibashe nicyo gituma bapfuye kugereranya n'inuma ariko ntugatekereze ngo ni inuma inuma ni inyoni ariko ni langage gusa n'amagambo yabuzwe nicyo gituma ni imana n'ubumana bwa gatatu c'est la troisième personne la troisième personne y'ubumana n'umuntu wa gatatu ugizwe ubumana haleluya nicyo gituma iyo baza kwerekana ikirangantego cyacu muri ADPR kirimo triangle triangle ngira ngo ni nyabutatu triangle icyo birangana kandi zimpande zose kwaresha tuzirangana imana data imana umwana imana umwuka wera
siva kwa Mungu imana yacu umwuka wera ni imana nico gituma abantu bose barawukeneye siva kwa Mungu reka mbabwire icya kabiri ne igituma abisi batamuhabwa abantu narimvuze ko abantu bose imana itanga umwuka wera sans distinction de race sans distinction de sexe bidahinduye bitavuze ku gitsina gore cyangwa gabo bitavuze ku bwoko bitavuze ku mashuri korari nyota ya rufajiri izivuga ngo yadurobanuye itarebye ku mashuri itarebye ku buranga haleluya uyu mugabo umwuka wera mwuka wera mwuka wera kandi ni udufite gubu nushaka nuzazumara kubwiriza uzuvuga ngo ndagushimira mwuka wera kuko niwe ni ufite itorero kandi yo abarundi baravuze ngo ni uzarishikanayo niwe uzarishikanayo ni uzatugezayo mwuka wera sifa kwa Mungu amagambo yanje ni make kuvuga ku mwuka wera biravuga ngo abisi ntibahuhabwa kubera impamvu ebyiri iya mbere ntibemera kuyoborwa umuntu utayoborwa umuntu udaca bugufi ingouvernable umuntu utayoborwa abantu bose batera ibibazo babadayoboreka batumvira ubuyobozi nuko batahuye n'uyu mukozi w'Imana mwuka wera siba kwa Mungu mwuka wera ngo ni uzabayobora atawaongoza kwenye kweli yote azatuyobora mukuri kwese kandi n'abantu bemera kwigishwa n'abantu bemera kwigishwa abakristo nimwemere twengere twigishwe hariho abantu badaza bakunda kwigisha kwigishwa imani dufashe aho niho twavuze muri Yohana ngo ni munkunda muzitondera nzasaba data abahe undi muntu umwuka wera abisi ntibamurora abisi ntibayoborwa abisi ntibigishwa izo nizo mpamvu zituma batamuhabwa ariko twebweho turamufite kandi azabana natwe reka mvuga kangaka igitandukaniro byo umwuka wera muri ancien mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya mu isezerano rya kera wazaga uri muri misiyo warangiza ukigendera ukavuga ati bayi sigara tuzabonana ubutaha ariko kuri twebwe abantu bo twebwe abantu bo mu isezerano rishya ari hano niyo urwaye ahuri mu gitanda mwuka wera aryamanye nawe ahuru shonje ahuru ufite ikibazo wacanganyikiwe siba wa Mungu haleluya nzabasubiza mu imbaraga muzagenda mwe gucogora muzagendesha kumababa ngayibizu mwuka wera haleluya haleluya mwisezerano rishya ni permanent n'umwuka ugumaho yo ngo sinari muzi niko Yohana yavuze ngo icaje kumumbwira ari kuri Yorodani umwuka muzaho ngo ameze nk'inuma amutindaho bantu benshi bagira umwuka iyo bari mu masengesho mu cyumba cy'amasengesho byarangira Yesu uriwo muri uriwo mu isezerano rya kera byarangira ngo nicyagihe nari mu mwuka oya umwuka gumaho umwuka murararana umwuka ari kumwe natwe ari kumwe n'itorero sifa kwake Mungu reka nkomeze bukeya mvuge umwuka wera reka mane mvuge gatoya hano biravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho muzaba bagabo bo kumpamya muhereye Yerusalemu ndaza kuvuga bukeya kuri utwo tuntu uhereye Yerusalemu Yerusalemu ni muhira abantu benshi barasobanura ngo nuhereye muhira ariko njewe ndabihinduraho gato nuhereye kubyananiranye nuhereye kuri difficile njewe nabaye umwarimu iyo nigishaga abana nabahaye ibizamini nazaga mbabwira ngo kugira ngo mutaza gucanganyikirwa muhere mubanzirize ku cyoroshe commencer par le facile mutangirire ku cyoroshe mubone gukomeza utaza kutinda kugikomeye n'igitoya kikaza kukunanira uko niyo kamere y'abarimo bigisha ariko umwuka wera aravuze ngo muhere umuheri Yerusalemu ahantu hananiranye ahantu hisha abahanuzi niho na Yesu yaguye ahantu hisha batamzi yo yaravuze Yesu ngo nikangahe nashatse kukubundikira nk'inkoko wisha bagutumweho wisha abahanuzi
wateye amabuye bagutumweho ariko arababwiye ati none ni mumara ko babagabo nta handi muza guhera no guhera kuzananiranye mwamara mu kajudeya muri side ahari hatuye aba partisini aba yuda bench ni mu majef ibu yuda ni hefu hari hatuye abantu benshi kandi bakomeye ni mu baturanyi uzujano mu baturanyi numara guhabwa umwuka wera hari abavuga butumwa benshi badashobora kubwiriza iwabo bakabwiriza handi ariko nubu numara gufata umwuka wera uzabwiriza Yudeya mu baturanyi bacu numara uje ni Samaria Samaria abo mutavuga rumwe abo mudacyana waka aho naho iyo umwuka yaje arahamenagura impango zikinze abantu badakinguranira ariko umwuka yaje kumuturanyi wawe difficile ubasha gupenetra ubasha kwinjira hanyuma ngo ugakomeza no kumpera yisi imana idufashe reka nsoze nivugira aka kanyoni bukeya gira mbareke turaza kuma gukurikirana Pentecote kandi imana ishimwe ko tuyikurikirana uburyo ari bwo bwose no mu ngo zacu abakristo n'abatari mu materaniro humura Mose yaravuze ati reka nabo bakira umwuka wera icyampa ngo Israheli n'abatari mu materaniro baraza kubatizwa ndizera ko abakristo bacu bigaga igice nubwo batarabona umwanya wo kubatizwa mwakira umwuka wera aho muri muzabatizwa mu mwuka w'imbaraga reka mvuge kuri inyoni yonyine maze soze nari sinari muzi ariko namubwiwe nuko mwuka wamujeho ameze nk'inuma ndavuga utuntu nga dutanu gusa ku numa ikimwe inuma igira uburanga bwiza ni inuma uzuyitindaho ukayirebaho narayibonye ni inyoni nziza reka nkubwire iyo wabatijwe mu mwuka niyo waba udafite uburanga bwiza abakobwa bakunda guhangayika ngo njyewe singira uburanga bwiza yireba muri miroir akumva ari desi ariko reka nkubwire ikitera uburanga n'umwuka wera haleluya umwuka wera azatumugira uburanga kabiri umwuka wera azatumugira igikundiro hari umwuzukuru wanje umwe wambwiye yari arimwe ntera urwenya aravuga ati paste ati yabo utavugaga neza ngo nta muntu wo guhaye n'amazi atugereranije isura yawe ugereranije ikizuru cyawe ntawe guhaye n'amazi ariko uranywa amazi umuntu yaguha amazi akaguha na fanta haleluya haleluya umwuka wera atera igikundiro umwuka wera atera amahoro umwuka wera atera ubugwaneza umwuka wera atera intege haleluya c'est la mobilité de fer inuma iri igira kwitonda igira ubushobozi bwo gukora reka nsubiremo inuma igira uburanga bwiza inuma igira igikundiro niko n'umuntu ufite umwuka wera agira igikundiro akagira uburanga akagira amahoro ahantu henshi bagira ikirangantego mu bihugu byabo nk'abasiriya bagira ikirangantego cinuma kigaragaza ngo aha iwacu ho hari amahoro uru rugo rwanje nushaka nawe mu rugo rwawe uzushyiraho inuma biba bivuga ngo ni amahoro haba amahoro ni inyoni itameze nk'agaca agaca ni kabutindi agaca ni icyago agaca kagira inzara kagira amaso atukura kamara abana b'inkoko ariko iyi nyoni ntirwana haleluya abakristo b'umwuka wera ndabyo bandika ntibajya mu binyamakuru ni abantu batuje nk'inuma siva kwa Mungu ikindi gitangaje siva kwa Mungu reka mbabwire ikindi gitangaje inuma irumva igira we irumva wi igira kumva gutangaje umuntu ugira umwuka wera arumva yumva ijambo ry'Imana kandi akumvira igitondo cy'uyu munsi ba Kristo ndiriwe ndambaguza twabazwa ababyeyi bacu n'abashumba bacu barimo bararirimba buri munsi batwibutsa Pentecote ariko nimuyumve uyu munsi mwuka wera nk'inuma inuma ifite uburanga inuma igwa neza inuma itagira amahane inuma itona inuma idatongana
inuma idasakuza. Oh haleluya, inuma niyo yazanye ebohereje byohereje igikona Noa ngo kiritangira kurya intumbi, ariko yohereje inuma. Biravuga mu Kiswahili ngo njiwa alirudi na jani harama ya inchi kukauka. Haleluya, ariko inuma igarukana kasi yerekana Noa ati ibintu bimwe birahinduka, imvura yahise. Ni intumwa nziza, mwuka wera nk'intumwa, mwuka wera udufasha gutumika neza. Abantu bari mu mwuka wera batumika neza, batumikira na babatumye neza. Imana idufashe torero, reka dusenge Imana. Iki gitondo Mana ntitwabasha kuvuga mwuka wera. Araturuta, ora barashara. Araturuta afite imbaraga n'Imana muri twe. Oh! Ubushobozi bwanje sinshobora kuvuga Imana, sinshobora kuvuga mwuka wera. Oh ndatsinzwe kuko ndi umuntu. Oh reka mwuka wera avugira abantu kuruta umunyentege nke nkanje. Mwuka wera zikwigisha, sobanurira abatwumva barushe bafite ibibazo. Mwuka wera baganirize, mwuka wera bagenderere muri iki gitondo abana bacu. Oh babyeyi bacu, itorero ryawe riri mwisi. Oh uryigishe ubwawe ngo bazigishwa n'Imana. Iki gitondo turi imbere y'amaso yawe tugushima. Turagushimira Yesu kubana n'itorero ryawe. Kuribatiza nubwo bari mu ngo, nubwo batari mu materaniro, urababatiza mu mwuka wera. Ni kubwa Yesu Kristo mwami. Amen.